Yes guys, nongeye kuguhereza ikaze rero kuri The Truth Inside nk'ibisanzwe. Ndakwifuriza amahoro wo kurikirana video zacu, nkakwifuriza umugisha, nkakwifuriza kuramba ndetse aho uri wowe n'umuryango wawe wose. Reka Imana ijye ikomeza kukurinda umunsi ku wundi. Nanakwibutsa rero utarakora subscribe ukande ahanditse subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi. Rero na yindi nkuru nkuzaniye ni inkuru nshaka gushira hanze, ndashaka kuyishira ahagaragara. Bimeze gute sasa? Gahunda yifashe gute? Nkwibutsa yuko rero ukiri kumwe na wa musore wanyu Bahati Chris, utaza kwibagirwa kuri The Truth Inside. Ni ya gahunda nk'isanzwe rero, kuko amakuru nkuzaniye uno munsi na amakuru mamo kandi na amakuru magazeho, na amakuru nagendishakira ubwanjye menya ko ari ukuri nyakuri, kuko ndaza no kukwereka pleve, kuko hirya no hino nabonye ibintu byakomeje kuba bibi, byakomeje gufata indi ntera, byamaze kujya ku rundi rwego. Na yindi rero reka nguhikaze mu kiganiro cyacu, cyangwa se nguhikaze muri showbiz yacu no munsi. Gahunda ni yandi yo kujya mu mubwire ati iyi nkuru irimo ravugwa cyangwa amagambo arimo aragenda avugwa kuri Kapo mukunda cyane, ariyo The Ben uwo bita Tiger hamwe n'uwo bita Pamela Ikirezi Pamela. Gahunda imeze gutya sasa. Mu minsi ishize abantu bakomeje kuvuga cyane ko Pamela na The Ben bimeze nkaho bitameze neza, urukundo rwabo rudahagaze neza, kandi ukuntu bimeze nicyo kintu kinzanye no munsi kugira ngo musobanurire wowe ukurikirana ibiganiro byacu, ubashe kuba aho uri hose, waba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse hirya no hino. Ndabizi ko aba diaspora mukunda gukurikirana ibiganiro byacu, sibyo? Gahunda na yindi rero ndashaka kugira ngo muramburire inkuru neza uko imeze. Haciyeho like 2 days ku rubuga rwa Instagram abantu batangira gupostinga ati ngo Pamela na The Ben ngo umwe hagati yabo ntagifollowinga undi, ngo yakoze unfollow undi nawe aracyafollowinga undi, ngo urukundo rwabo rumeze nkaho rurimo agatotsi. Guys, ndashaka kugira ngo ngwereze rero amakuru nyayo, amakuru asesuye. Iyi kapo Ben ajya gutangira urukundo rwiwe, urukundo rwiwe muribuka ukuntu byagiye bigenda. Ndizera ko nta muntu yigeze ajya kugisha inama cyangwa se ngo agire undi afata abantu ngo bagisha inama kuvuga ngo ati ngiye kujya mu rukundo mbigenze gute, sibyo? Tubyumvikaneho neza. Iyi kapo ijya gukundana abantu benshi barabyishimiye yuko, ariko harimo n'abandi batabyishimiye, dore ko ari bo bantu ba mbere bahita batangira gushira inkuru hanze ngo kapo yashwanye, sibyo? Gahunda imeze gutya sasa. Gahunda na yindi, icyo nakubwira nuko ku rukuta rwabo rwa Instagram couples baba bafite inkundo zabo, ziba zifite uburyo bazitwara n'uburyo baganira ibintu byabo. Kuba umuntu afata umwanya akahita areba ngo Pamela ngo nago agifollowinga The Ben, ngo yakoze unfollow ngo Ben aracyamufollowinga, is not means yuko urukundo rwabo rwamaze guhagarara. Ntago ari cyo bishatse gusobanura. Hagati yaho ngaho ndashaka kugira ngo nkwereke pleve bimwe mu bintu byose byagiye bigaragara, sibyo? Ndashaka kugira ngo mbikwereke uburyo gahunda zimeze. Iyi kapo icyo nakubwira ko nuko iracyakundana, kandi urugendo rwabo ruracyakomeje rwo kuzakora ubukwe, urugo rwabo bakarushinga. Ngewe inkuru ndayishize hanze guys, kuko ndashaka kubabwira nanone ko zimwe mu mbuga nkoranyambaga zagiye zipostinga, ugatangira kuvuga ngo ati ngo birababaje ngo kubona ngo kapo ya The Ben na Pamela ngo bashwanye cyangwa se urukundo rwabo rumeze nkaho rurimo agatutsi cyangwa se ngo rwahagaze, kandi atari ko biri. Ndashaka kugira ngo mubwire yuko siko bimeze. Nuko rero dore niko inkuru zakomeje gucicikana hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, aho ikinyamakuru cyitwa Kigali Hot News TV cyaje gupostinga cyanditseho ngo ati ngo ndababaye cyane pe, The Ben na Pamela bashwanye ku munota wa nyuma. Birababaje, mbega inkuru ibabaje, irebere nawe kuri iyi link guys, kandi siko bimeze. Nawe uje kwirebera rero ni ku foto yaje gupostinga The Ben yaje gupostinga nanone yatoboye izuru ari kumwe na Pamela, ifoto ibafatanyije ari kumwe na Pamela, kandi siko biba bigomba kumera, nubwo ariko biba bigomba kugira ngo abantu bakomeze gukurikirana inkuru nk'uko nguko.
guys ibintu by'urukundo rw'umugore n'umugabo cyangwa se boyfriend and girlfriend biba ari ibyabo, nago abantu baba bagomba kugira ngo babikurikirane gutyo, biba biri private, nago washaka kumenya ngo kanaka bashwanya atari bo babyishiriye hanze, sibyo? Tubyumvikaneho, ndetse nawe ukurikirana ino nkuru ushaka kumereza ubutumwa mo hasi ukambwira ukuntu ubyumva n'uburyo wowe wabyakiriye. Nago ari ibintu byo kwita ugenda utangira gushyushya urugamba ngo wumve yuko ngo kanaka ngo bashwanya na kanaka utafite preve, utafite ikintu ushigikiyeho cyangwa se cyerekana yuko uri ufite icyo ruhamya yuko icyo kintu cyabaye. Haza no kugaragara rero yuko inkuru yakomeje no gukomeza kugaragara hirya no hino kuri izo nkoranyambaga, imbuga zose zamaze gupostinga, dore ko haje no kugaragaramo nanone indi channel cyangwa se urundi rubuga ruzwi cyane nk'umusore bita Yago, ukora kuri TV bita Yago TV, cyangwa se kuri channel yitwa ku rubuga rwa YouTube yitwa channel bayita Yago TV show. Ara postinga nawe itavuga ati ngo iyo ni inkuru iri fake news. Ni fake news no kuvuga ati ayo na makuru atari mamo cyangwa se amakuru yo kubeshya, na makuru atari amakuru yumvikana neza. Urumva yuko rero nabandi nabo bagenda bavuga ati ibyo ngibyo nago twabihamya cyangwa se ngo twabishigikira kuko ni ibintu bitari ngombwa. Guys, rero wowe ukurikiye inkuru yacu cyangwa se ubasha gukurikirana inkuru dukomeza kukugezaho kuri The Truth Inside, icyo twakubwira nuko yuko hagati ya Pamela na The Ben baracyari kumwe, kuko nta numwe washira hanze inkuru uvuga ati ngo cyangwa se ngo aje kuri kamera avuga ati yuko njyewe no twakundanaga cyangwa no narindi kumwe nawe byamaze guhagara cyangwa nago tukiri kumwe. Tubyumvikaneho neza kabisa. Wowe no hirya no hino mbabarire kabisa, ukore shares ku nshuti zawe babwira ati yuko ibyo ngibyo ni fake news, ni ibintu bitari badafitiye gihamya cyangwa bitariho, nago biriho. Kapo ya biracyariho kandi urukundo rwabo ruracyakomeje. Nuko rero ndacyakomeje kukubwira yuko dukomeze tujya dushigikirana cyangwa se twubakane, kugira ngo twubakane imitima, tunagirana inama kugira ngo ejo nejo hazaza burya inshuti ni kugira akamaro kandi kakana kugira inama, sibyo? Niko gahunda rero bimeze no mu rukundo, nuko nguko kubahana, kumvikana, mukagirana inama, buri kimwe cyose kikagenda neza mu buzima. Rero kapo y'abandi mureke kuyisenya cyangwa se gukomeza kuvuga ngo ati ngo byagenze gutya. Tujye turebera inkuru, tunabanze tunacukumbure. Nimba ugiye kuri Instagram ugasanga ngo ukajya muri friends ba Pamela ugasanga ngo nagagiye followinga The Ben, na it's not mean yuko ngo batandukanye cyangwa batakiri kumwe, sibyo? Kuko urukundo rwabo ari abantu bagira urukundo rwabo rugakomeza kuba private bitewe n'ibyo bashaka kugeraho n'uburyo urukundo rwabo rutwara, siko bimeze. Ibyo niko gahunda zimeze. Rero ndakubwira ati rero komeza ube in touch kuri The Truth Inside, tuzatugukomeza kugeza amakuru mamo kandi amakuru dufitiye gihamya yuko iyo nkuru iba yasotse cyangwa se irimo iravugwa ari ukuri. Yes, komeza rero wari uri kumwe nanjye But Chris nk'ibisanzwe kuri The Truth Inside, nkubwiye ati ni bye bye naho mukanya kuko ndacyari kumwe nawe.